Ikintu cya kabiri gica intege abantu muri bino bihe ni ugusobanura nabi ibintu, gutanga ubusobanuro butari bwo. Rimwe na rimwe ugasanga n'abantu babyitirira ngo ni Imana, ngo ni ubushake bw'Imana, ariko wareba neza ugasanga ubusobanuro babihaye ntabwo ari ubw'Imana irimo kubiha. Ikibikwereka ni uko biguca intege, ukibaza none si Imana ica intege kweri? Ahubwo iyo waronse ubusobanuro buva ku Mana, ikimenyetso kibikwereka ni uko ugira imbaraga, nubwo ibyo bihe byaba bisa nkaho atari byiza, ariko iyo ari Imana yagusobanuriye ibintu uko biri, ugiramo imbaraga, urakomera, urashikama, ushira amanga, uratinyuka, ntabwo ucika intege, ntabwo wiheba, ntabwo wiganyira. Abisirayeli bahagaze imbere y'Abanaki bavuye gutata, bibonye nk'inzige, ariko babiri muri bo bibona bicaye ku meza barimo barajya imitsima. Biratangajije. Abantu bavuye gutata babwira ubwoko bw'Abisirayeli bari buvuye muri Egiputa, ngumva twebwe ntabwo kiriya gihugu tuzagihabwa, turibesha, tumeze nk'inzige, mureke dusubire inyuma tujye muri Egiputa. Naho iby'igihugu mu byibagirwe ibyo Imana yadusezeranije. Ariko babiri muri bo baravuga ati oya, nimba Imana twishimiye, uhumure, n'ameza bajya abantu ni imitsima, tugiye kwicara ku meza Imana duteguriye. Dawidi niwe yavuze ngo anegurira ameza mu maso y'abanzi banjye. Ufite abanzi ariko Imana irimo gutegura ameza. Wow! Ni ayahe maso atuma ubona ibyo abandi bantu batabona, umubiri urimo gucamo? Ayo niyo maso ukeneye muri bino bihe. Amaso yawe cyangwa Imana ikayahumura, ugasobanura neza ibintu. Igihe abandi babonye kumanuka, wowe ukabona kuzamuka. Igihe abandi babonye gushyugunywa, wowe ukabona kwakirwa. Igihe abandi babonye ubukene, wowe ukabona ubutunzi. Igihe abandi babonye gupfa, wowe ukabona gukira. Pawulo niwe yavuze ngo nubwo dusa nk'abapfuye, nyamara dutungishije benshi. Nubwo dusa nk'aho ntacyo dufite, nyamara dufite byose. Ubusobanuro duha ibintu turimo turanyuramo bishobora kudukomeza cyangwa se kuduca intege. Suzuma ubusobanuro wahaye ibintu umaze gucamo muri bino bihe kuva uyu mwaka utangira. Kuba urimo guca mu bihe bidasa neza ntibivuze yuko biri burangire bitameze neza. Umuntu arebye ubuzima bwa Yosefu, ushobora kubusobanura ngo uriya mwana yagize ibibazo, aragurishijwe, aratawe, arabeshewe, agiye muri prison. Ibi ni ibiki kweri? Umukiranutsi w'Imana. Ariko urebesheje andi maso wabiha ubundi ubusobanuro, wavuga ati oya, ahubwo ni inzira imuganisha mu masezerano. So rero twe kwita ibibazo turimo turanyuramo nk'ibibazo, ahubwo tubibusobanura ubuzima, tuvuga ati ahubwo iyi ni inzira ingeza ku cyo Imana yavuganye nanjye. Iyi ni inzira. Dusobanura ibintu neza. Njye ndimo ndabona ameza imbere yacu, tugiye gufungura umugisha Imana yatuvuzeho. Va mu kureba urupfu, va mu kureba ikiriyo, va mu kureba amarira. No, warebye ibitwenge, ariko wasobanuye neza ibintu ko Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Yaravuze muri Yeremiya ngo icyo nibwira kubagirira si ibyago, ariko ni iby'amahoro. Ibyo Imana yibwira kutugirira ni iby'amahoro. Yesu abahe umugisha, Yesu abahezagire.